Twumvishe amasasu nyine, nyuma mpamagaye umuturanyi aravuga ati mumanuke ahubwo hepfo yo kwa Vianney tumuze. Tuje nyine abapolisi baratubwira ati uyu nguyu niwe watwemereye ko yishe wa mukobwa. Uyu mwicanyi agomba gupfa, none bikomeze gutyo umuntu ajye yica undi ngo leta iramufunga, ngo ejo ngo azagenda arye kandi uwanjye yabuze, oya nawe ajya apfa bamuvaneho. Iki gihano bamuhaye niba kuko bamufashe ntabwo cyaba kimagije kuri njyewe, numvaga byibura wenda. Bitewe n'uko n'ako kantu bari barakoranye kari karangiye kubahuza, urumva ko no mu buryo bwo kumubona uko yabishakaga kwari kwarangiye. Nahise numva ko ari we, nahise nanabibwira abayobozi bahise bahagera mbere, ndababwira nti umwana wanjye umuntu umwishe ndamuzi. Tugarutse mu murenge wa Remera uherereye mu karere ka Ngoma, ni mu ntara y'Iburasirazuba. Ni nyuma y'inkuru twari twaraye tubagejejeho y'umukobwa witwa Ariyete uri mu kigero cy'imyaka 17 wari wishwe ariko akicwa ashinyaguriwe. Ngira ngo ntabwo turi buvugeho byinshi, ahubwo niba utarabonye iyi nkuru ushobora kureba muri comment yacu link twashyizemo ukabasha kuba wakurikira iyi nkuru y'uko byari byagenze. Abaturage bavugaga ko batazi uwabigizemo uruhare, ariko bagasaba ko inzego zibishinzwe zakurikirana ndetse bakamenya uwabigizemo uruhare. Muri iki gitondo twongeye kugaruka muri uyu murenge, abaturage batubwira ko aha duhagaze harasiwe umusore witwa Fideli, ndetse uyu musore akaba yari asanzwe akundana n'uyu mukobwa, ndetse ngo abenshi bari bazi ko bazabana nk'umugore n'umugabo, ariko baje gutungurwa n'uko uyu musore warasiwe aha. Amakuru bahawe n'inzego z'ubuyobozi ubwo bari bahageze, bababwiye ko uyu musore yemera ko ari we wishe uyu mukobwa, ndetse ngo yamara kumwica agasubira i Kigali, dore ko uyu musore ariho yari asanzwe akorera imirimo, ariko inzego zibishinzwe zikaba zamukuye i Kigali zikamugarura muri uyu murenge wa Remera uherereye mu karere ka Ngoma, aho yari aje kwerekana ibikoresho yakoresheje yica nyakwigendera. Ariko ngo ubwo bari bageze kuri aka gahanda yagerageje gutoroka inzego z'umutekano, ubundi ngo birangira arashwe. Ibi ngibi nkubwira ni iby'abaturage badutangarije ubwo twari tugeze aha, ariko nabo batubwira ko ari byo inzego z'ubuyobozi zababwiye ubwo bari bumvise aya masasu, ubundi bakaza kureba ikibaye. Ni inkuru tugiye kurebera hamwe tukumva abaturage bahageze mu ba mbere, ariko nanone ni inkuru irimo byinshi cyane, kuko turi buze kumva mama w'uyu mukobwa nyakwigendera avuga ko umubano w'uyu mukobwa n'uyu musore hari icyo yari awuziho, ndetse kuri ubu yadusobanuriye n'icyabaye imbarutso kugira ngo aba bombi bahoze bakundana baze gushwana kugeza ubwo umwe yambuye undi ubuzima amushinyaguriye. Byose ugiye kubyumva muri iyi nkuru, ariko ndagira ngo dutangirane n'abaturage bahageze mu ba mbere. Ariko uwo muntu bamuzanye nyine baramugeza ahangaha, ubwo yafashwe n'inzego z'ubuyobozi, abereka ko agiye kubereka ibyuma bindi yakoresheje. Ibigaragara rero kugira ngo amasasu avuge, agaragara nk'umuntu wari ushatse wenda nko kubaturuka, bo babonye ko ashaka nko kubaturuka, nabo bakoresha ubushobozi bwabo nyine bushoboka. Aha niho yaguye, aha niho yaguye, aha niho yarasiwe. Ababashije kubaduka bahageze bashiritse ubwoba. Njyewe ndakubwira ngo aho narindi nadagazwaga, numva yuko nanjye nshobora gusohoka, ntiwenda abasirikare baje bagose, ntiwenda nubwo se ayo masasu ntibimeze gute. Njyewe ubwoba buranyica mpama mu nzu, ariko maze kumenya yuko ari uwo muntu bazanye bakamurasa, bitewe n'ibibi yakoze, navuze ngo ashyi ndaruhutse, kuko twumvaga yuko uwo muntu ari bugume akatujyamo akatwica nabi nk'uko yishe uriya. Twe kubyakira nta kundi twabyakiriye, umuntu w'umwicanyi agomba gupfa akanavaho, kuko aho kugira ngo agumize yice n'abandi, biriya ntago yabikoreye umuntu umwe, yabikorera n'undi, yabikorera n'undi. Twebwe nuko twabyakiriye nta kundi. Uyu mwicanyi agomba gupfa, none bikomeze gutyo umuntu ajye yica undi ngo leta iramufunga, ngo ejo ngo azagenda arye kandi uwanjye yabuze, oya nawe ajya apfa. Ajya apfa bamuvaneho, turabishyigikiye. Umuntu wishe undi nawe nta yindi myanzuro bamufatire, kujya bamwica nawe avanweho. Twumvishe amasasu nyine, nyuma mpamagaye umuturanyi, aravuga ati: "Mumanuke ahubwo hepfo yo kwa Vianney muze." Tuje nyine, abapolisi baratubwira ati: "Uyu nguyu niwe watwemereye ko yishe wa mukobwa." Ati: "Twamufatiye i Kigali." Ati: "Tumuzana aze kutwereka aha." Ababwira umuhoro hariya uruhande rwa mukobwa we yapfiriye. Umuhoro koko ejo barawubonye. Ababwiye ngo agiye kubereka inuza, ngo ibyuma, ngo byo yamwiciye, ngo ahandi yabihishe. Nibwo ngo yahise ashaka kubaturuka, baramurasa, bamurasira hano. Mwahageze yarashwe? Twahageze hano aryamye, bamurasa. Umupolisi aratubwira ati: "Ni 150,000," ngo yazizaga uwo mukobwa. Ati: "Reba umuntu nk'uyu udapima n'ibiro 50, agakorera amarorerwa nk'aya." Ngo yabikoze wenyine se? Ngo wenyine w'umwe, nta wundi muntu ngo bari kumwe. Amaze kubikora ahita yerekeza i Kigali? Ahita asubira i Kigali. Iki gihano bamuhaye, niba koko bamufashe, ntabwo cyaba kimagije kuri njyewe. Numvaga byibura wenda twakamushakiye nk'ipoto, tukamumanika nka hariya ku karubanda, ku buryo buri muntu uwo ari we wese no mu yindi ntara agomba gutega, agafata itike, akaza we aje kureba wa mwicanyi wakoze kiriya gikorwa, ikintu kibi cyane. Ari nkanjye ku bwanjye, njyewe numvaga atakarashwe. Ubuse namuca urugingo, namugira kumubamba nk'ahari aho izuba rirasira nka kuriya, we umuryango we ukageza kureba nawe urupfu yishe undi muntu. Uzi kwica umuntu utaramuremye, utazi uburyo yakabayeho? Ubundi se uzi yakabaye hate kuzira ngo njyewe nagukunze? Kuri pironi ahiri buri muntu akajya aturuka ibunaka, bikazaba icyitegererezo n'undi wese, ku buryo atakongera gutekereza gukora ubwicanyi nka buriya. Byaba byiza cyane. Njyewe nk'amagambo nyina navugaga mbwira na bagenzi banjye n'ejo naravuze, nyina nabimenye ndi mu isoko Kabarondo, ndi umukarani. Keretse bamumanitse naho bamwihutishije, byibura wenda akamara nk'ibyumweru ibi 2, wenda n'abasirikare bicaye hariya barya. Ariko ubugome n'isi yose ikavuga ati: "Igihugu cy'u Rwanda natwe twafashe umwanzuro w'umwicanyi, nawe kagomba kwicwa nk'undi mwicanyi wese." Uriya ni umuntu se wica umuntu utaremye gute? Aha nawe uri kumva yihutishijwe? Aha yihutishijwe, ko umubyeyi wabyaye akajya ku gisaga akikira umwana, ugahinguka kuri uriya mwana w'umukobwa, uburyo bamuciye buri karenge kose, buri tuno, buri rutoki, buri rugingo rwose rukajya ahari. Uyu nguyu bamukinishije, ntiyari akwiye uru nguru, kuko twe kumva twe bahora badushyira hariya, batwigisha amateka y'igihugu, bigisha urubyiruko. Hirya y'ejo twarangiza akaba aribwo aribo bari kwigisha, babisubiramo, babisubiramo, babijyamo. Ntabwo uru rupfu uyu bamukinishije, uyu ntabamukinishije. Twe twumvaga bazamuzana hagati y'inteko imbere y'abaturage, tukamukatira urumukwiriye. Yatubabaje, byatubabaje nk'ababyeyi. Uyu si yari umunyarwanda ukwiye kuba muri iki gihugu, nubwo bamudukijije bwose. Uyu mwanzi w'igihugu bamwihutishije, byaturenze. Muri iki gihugu yanduje igihugu cyacu, umurenge wacu yawanduje. N'ubu turi kwibaza ngo abamushyingura hari uwarira iyi satani yateye iki gihugu. Erega buriya twatewe, tuba twatewe. Yewe, uriya mwicanyi umeze kuriya gusa ejo abikoreye umwana wanjye. Ntabwo urajya gushyingura? Buriya njye gutabara uriya muryango, ntabwo najyayo. Ntabwo muri bumushyingure? Keretse nuko yatunukira turajyayo, nuko yatunukira. Naho ubundi? Naho ubundi sinakagiyeyo. Kubera ko yatunukira gusa najyayo kumushyingura, ariko ubundi sinakagiyeyo. Ariko ndaje ndanajyayo kwanza. Twumvise yuko uriya mugome wakoze biriya bintu yarashwe, ariko mbere ya byose twe twashimiye Leta y'ubumwe yakoze ibishoboka igakurikirana umuntu nk'uriya w'umugome. Ntabwo ari umuntu uri kuba mu bantu rwose, aba akwiye urupfu. Gusa twe twumvaga nuko nyine yarashwe, yamaze gupfa, yari buze mu nama y'abaturage, twese tukamureba, tukamushakira igihano kimukwiriye, ariko nabwo ntacyo kuba yapfuye. Twahumetse ko uriya si umuntu wo kuba mu bantu, ntabwo ari umuntu wo kubana n'abantu, buriya afite umutima w'ubunyamaswa mubi cyane. No kuba yafashwe. No kuba yafashwe nabyo ni ibya mbere, ni byiza, kuko abenshi twari dufite ubwoba. Buriya si umuntu wo kuba mu bantu rwose ngo abane n'abantu amahoro, ni umuntu uba ukwiye urupfu nawe akavaho akagira akava kuri iyi si, kuko yarahemutse cyane, akoze ibintu bidasanzwe. Ukwiye gupfa, kuko iyo wishe nawe urapfa. None wice uje kurya leta, n'ubundi leta iguhome ku ibyayo kandi wishe. Mu kiganiro kigufi twagiranye na mama wa nyakwigendera, yadusobanuriye ko aya makuru bayumvise, ariko nyirizina we yadusobanuriye ku bigendanye n'umubano w'uyu mwana we n'uyu musore, ndetse by'umwihariko anadusobanurira icyo bapfuye kugeza ubwo umwe yambuye undi ubuzima, ariko nanone n'undi nawe bikaba byaje kurangira nawe atakarije ubuzima n'ubundi hafi y'aho yamburiye ubuzima nyakwigendera. Reka twumve nyina ubyara uyu mukobwa ibyo yadusobanuriye. Turareba tubona ni nawe uwo twakekaga, ni we. Yitwaga Kuko njye nari muzi, yigeze kuza hano. Yitwaga nde? Yitwaga Habiyumva Fideli. Habiyumva Fideli. Habiyumva Fideli nawe yaratuye muri uyu murenge? Iyi ni umurenge wa Remera, usibye ko akagari ari aka Bugera. Mu bitumye tunagaruka, iyo habaye ikintu nk'iki havugwa byinshi, rimwe na rimwe hakaba hashobora kuzamo n'ibihuha. Ndagira ngo udusobanurire impamvu kinyamukuru yatumaga n'ubundi ari we mukeka, kugeza ubwo n'ubundi birangije abyiyemereye. Ngewe impamvu namuketse, yari amaze iminsi numva avugana na Riyete kuri telefoni, ariko amubwira nabi. Nigeze kumva nyine ari kumubwira ngo yabonye sinzi uko babivuga, ariko murihanganira imvugo yanjye, ngo abonye yapotinze. Ubwo rero undi aramubwira, undi numva ari kumubwira, yari yicaye hano mu gikari, ndi kumva ibyo amubwira. Aramubwira ati: "Se gupotinga bigutwaye iki?" Gupositinga kuri telefone ubu. Undi numva aramubwiye ngo ubwo ngubwo nyine, ngo ubwo tuzareba. Ndaramubwira ati: "Ariko umenye ko nakubwiye ko dukundana bisanzwe." Ariko umukobwa abwira umusore. Nta bindi, ibindi baganiriye nigendeye, ntabwo nigeze mbyitaho, numvaga ari iby'urubyiruko nyine, nta birenze. Yavugaga ko yapositinze undi musore. Ngo yari yashyizeho undi musore. Ubwo rero niyo mpamvu nahise mukeka, nahise mvuga nti wumva ko n'ubundi aho hajemo agatotsi, kandi yari yaranamushingiye akarimatasiyo hano, birangira mbona ashaka kumera nk'ushaka kukamurisha, sinzi ukuntu nabivuga, yajyaga amutumaho umwana akagenda, ariko akagenda tutabizi. Noneho ndavuga se ibi ngibi si ubuhenda abana yaguha byo kugira ngo akomeze akonone mu myaka ya 17, kandi we ubona ari umuntu ukuze wakakwigishije ubwenge, ahubwo akaba ari kugushukashuka. Rimwe rero nagiye mu isoko, kubera ko ndacuruza, ubundi ubuzima bwinshi mba ndi mu kwiruka nshakisha imibereho. Noneho mvuye mu isoko nsanga ntawe uhari, ni nk'aho twahagereye rimwe, ngo yari yagiye mu gitondo, ise yamubuza, azi ko yagiye gukamisha amata, yatekaga ibyayi nyine aha ngaha. Ise aramutegereza aramubura, arampamagara ati: "Ariyete namubuze." Ndamubwira nti: "Ubwo rero ubwo guma ku rugo, ntujye mu kamvumba mu mirima, kuko ubwo ntabwo wasiga urugo rwonyine." Ngeze hano ubwo nsanga nawe nk'aho twahagereye rimwe, ndamubaza: "Se Ariye wari uri?" Arambwira ati: "Njyewe niyo wankubita ntabwo nakubwira aho narindi," kubera ko najyaga mbimubuza. Mpamagara umuhungu nari mfite nomero yo, kubera ko yakundaga guhamagaza telefone yanjye. Uwo muhungu? Na Riyete yakundaga guhamagaza telefone yanjye bari kuvugana, kubera ko nabaga mfite amayinite, njye sinjya mpfa kubura amayinite. Nuko mpamagara umuhungu, ndamubwira: "Ese Ariyete mwari kumwe?" Ati: "Twari kumwe." Ndamubwira: "Rero mu myaka ufite 24," yambwiye, nawe akaba afite 17, "numutera inda nzagufungisha." Nuko namubwiye. Ubwo ngo yahise ahamagara Ariyete, njyewe ibyo ntabwo bindi nabimenye, ariko Ariyete yabimbwiye nyuma amaze kumusubiza amafaranga ye, ngo aramubwira ngo namubwiye nabi, ngo namusubize amafaranga ye. Yarangahe ubundi? Ubundi mbere batangira umushinga, kuko umwana yari yabimbwiye, yari yamubwiye ko bazatangiza 400,000, ariko nyuma bamaze kubikora arambwira ati rero amafaranga yagize ibibazo, ati ntiyayampaye yose, atazagenda yampa gake gake. Ariko urebye ibintu yari afite ntabwo yari arimo, yari yamuhaye makeya nyine, urumva nk'uko yari yabimubwiye, nta yandi uhari yamwongeye. Noneho yacuruzaga ashyira no kuri telefone y'umusore, y'umugabo, y'uwo muhungu nyine yibwiraga ko bazabana. Umuhungu we yibwiraga ko bazabana, ariko Ariyete we ngo aramubwira ati ni ugukundana bisanzwe tugakorana umushinga. None igihe cyo kurangura cyagera bakajyana kurangura, bakarangurira hamwe, akabimuha akabizana, umwana agacuruza, akajya acuruza n'undi ashyira kuri telefone y'umuhungu. N'abantu bamwishyuraga benshi bamwishyuraga kuri telefone, kubera ko yabaga ari buyashyire kuri telefone. Ubwo rero birangiye amubwiye ko amusubiza amafaranga ye, ibyari bihari yahise abiteza arabigurisha. Ubwo birumvikana ko yayamusunikiye. Birangira umwana yifatiye iyindi mirimo, yikoreraga imirimo yo gusuka. Ubwo n'ubwo bamwishe yari yavuye gusuka nyine, niko kazi yakoraga. Hari hashize igihe se agatotsi kajemo we n'uwo musore? Hari hashize igihe kinini batameranye neza n'uwo musore? Oya, nta gihe kinini. Uwo mwana icyo gihe amubwira ngo yabonye yapotinze, hashize nk'ibyumweru 2, kuko yari yagiye, ndibuka ko yari yagiye Kayonza gushyingura, abonanirayo nimba n'uwo muhungu ariwe yari afite gahunda yo gushaka, simbizi iby'urubyiruko. Uwo muhungu rero ngo amwereke imiryango, yari yagiye gushyingura nyirakuru, ngahita amwereka imiryango, ariko umwana ntabwo yari azi ko ibyo bintu biri bukorwe. Kwa kundi ubwo yumva n'umusirikare, uwo muhungu, uwo w'i Kayonza, uwo yapotinze, ngahita amwereka imiryango. Umuhungu niwe wahise amwipotingira, niba ari simbizi. Niwe mwipositinze? Kuko yari amaze ngo kumwereka abanyamuryango. Uwo muhungu rero nibwo yahise abibona, nibwo amakimbirane yahise aza. Noneho niyo mpamvu nahise mbyumva babivugana kuri telefone, ko numva umuhungu ari kuvuga nabi, yaravuze n'ako kantu ngo azamukorera ikintu ngo azakibona, mpita mvuga nti niwe umwishe, bitewe n'uko n'ako kantu bari barakoranye kari karangiye kubahuza. Urumva ko no mu buryo bwo kumubona uko yabishakaga kwari kwarangiye. Nahise numva ko ari we, nahise nanabibwira abayobozi bahise bahagera mbere, ndababwira nti umwana wanjye umuntu umwishe ndamuzi. Ko ari Fidele? Nahise mbibona, kubera ko urumva yahise amutura umujinya, kubera ko mubuje kujya ahora amujyana uko ashaka. Mubwiye ko nzamufungisha, yahise avuga ati uyu mwana n'ubundi ubu ntabwo nkimubonye, nyina yakukuye. Urumva yahise agira umujinya rero. Ariko se hano yakundaga kuhaza, yarahazaga, ni ahantu yari azi ku buryo yamenya aho barara ibi byose? Yarahazaga, nahise umuntu bari bafatanyije umushinga yabura kuza? Yarahazaga, yarahaze, nanjye nari muzi. Ese mwari muzi ko bakundana ku ikubitiro mbere y'uko bashwana? N'ubundi mwari mubazi ko bakundana? Ubu se kugeza ubu umuntu yakwibaza, yaba yaramuhoye ayo mafaranga, yaba yaramuhoye ko yamwanze? Mwe murakeka ko cyaba cyarabaye imbarutso ari Iki kintu mbona yahoye umwana yanjye, yamuhoye ko yamwanze, kuko icyo kintu cyo gupotinga uwo muhungu iki nicyo cyamubabaje, nicyo cyamubabaje. Wumvaga kuri telefone ko ari kuvugana ubukana bw'umujinya. Kuba yarapositinze? We yumvaga bazabana buriya, undi nawe akumva ko wenda ubwo nyine iby'urubyiruko rw'ubu ntiwamenya. Ariko ubwo umukobwa byumvikane ko ibyo kubana byo yari yarabivuyemo, ibyo kubana nawe. Ubwo numvaga amubwira ngo bavuganye ngo ko bazajya bakundana bisanzwe, numvaza ubwo bajya. Amafaranga ariko yari yaramaze kuyamwishyura yose cyangwa? Nta kintu na kimwe kiri hano mu nzu, byose yari yarabitanze. Yaramwishyuye? Ibyo rero by'amafaranga yaba yaramusigayemo, ko umuhungu se n'ubundi yari afite nomero zanjye, iyo yaburaga Ariyete yajyaga anampamagara akambaza ati Ariyete katampamagaye, ngo ambwire ati Ariyete yansigayemo amafaranga, kandi uwo mushinga nari mbizi ko bawufatanyije. Ariko ntiyari aherutse kuguhamagara? Ntabwo yongeye no kumvugisha, usibye gusa ko n'uwo munsi namuvugishije nagiye kuri toyi, ngezeyo telefone natakaramo. Njye nomero ze sinongeye kuzibona. Ubwo ariko izanjye zurumva yari azifite, n'ubundi telefone yakoreshaga yakiyifite. Ese ubu byagaragara ko yaje ubundi akaza akica urugi, cyangwa bigaragara ko wenda yamuhamagaye akaba ari we umukingurira, mukurikije nk'ishusho? Ntabwo yari kumukingurira, byo ntabwo byakunda. Umuntu mwamufitanye amakimbirane ukamukingurira mu ijoro, nakubwiye ngo azagukorera ikintu ukibone? Yaba yarishe urugi? Uriya muntu ashobora kuba baramukingiranye mu nzu. Kubera yari ahazi akaza kwica. Yari ahazi inzu yararagamo, yari ayizi, yari azi ibyumba by'iyi nzu, yari azi ko nta cyumba cy'abana kihaba, ibyumba byose ibintu byari birimo yari abizi. Yari azi ko inzu z'umuryango umwe bawukoreramo ari uwabo, ahandi ariho nshyira ibintu, imyaka, kuko nanjye ndacuruza. Ubwo rero yari abizi neza ko Ariyete arara muri iyi nzu, ntabwo yabiyoberwa. Urabona umuntu yakundana n'umuntu aba amwisanzura. Kugeza ubu ni iki mwavuga ku byabaye noneho, ibyo mwumvise muri iki gitondo cyo kuba nawe yarashwe? Ibintu twavuga ku byabaye gusa, yego uriya muhungu nubwo yapfuye, ariko njyewe urupfu rwe ntabwo rwanshimishije neza. Numvaga wenda bari nko kucyica uko cyanyiciye umwana, niko cyirutse nyine bakakirasa, ariko numvaga bo bakizana nko mu baturage bakakica nk'uko cyishe umwana wanjye. Njyewe nakirebaga nkumva ntabwo cyapfuye, ntabwo nabonaga neza ko cyapfuye, bitewe n'ukuntu umwana wanjye yamwishe urubozo. We nabonaga aho aryamye, nabona ingingo ze zose ukuntu azifite, nkabona ni muzima. Numvaga njye numvaga urupfu cyagapfuye ari urupfu nk'urwo cyishe umwana wanjye, ariko ntacyo, nabwo nta kundi nyine twabyakiriye. Njyewe se bwa mbere nicaye nawe nyine amubaza uri uwahe, arambwira ngo ni umunyabugera. Ndamubwira nti se ubwo umwana wanjye imyaka ye urayizi? Ati hoya. Rero umwana wanjye ni umwana, afite imyaka 17. Mbere naza bwa mbere ho na 17 yaburaga iminsi ngo yuzure, nayo yari afite. Ndamubwira se wowe ufite ingahe? Ngo njye mfite 24. Ndamubwira se intego mufite ni iyihe? Ngo dufite intego ngo yo gukora ngo business, ariko ngo tuzabona abantu. Ndabona se ubwo imyaka abura uzayirindira? Ngo iyo urukundo ruhari ngo uranayirindira, nuko yambwiye. Ndavuga ngo ibyo ni ibyanyu, njye sinabuze uburenganzira bwanyu. Mpita nanigira, ndababwira nti njye ndashonje, mvuye mu isoko, reka njye kwirira. Mpita nyizira mu gikari, sinongeye kuvugana nawe. Ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugisha inzego zitandukanye zirebwa nayo, gusa ntibyahise bidukundira, ariko ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma nabwo bwemeza ko ibitangazwa n'aba baturage ari ukuri, nk'uko bigarukwaho n'umuyobozi w'aka karere ka Ngoma, Madamu Niyonagira Nathalie. Bagerageje kurwanya inzego z'umutekano, hanyuma bagahuriramo n'iyo sanganya nyine. Abaturage twaraye tugeze ahabereye ibyo byago, twakoranye inama, turabahumuriza, turabigisha uburyo bwo gukomeza gucunga umutekano, twihanganisha umuryango wagize ibyago, ariko nanone tuvuga ko inzego zacu z'ubutabera tuzizeye ko zizatanga ubutabera kuri nyakwigendera. Twavuye muri uyu mudugudu umurambo wa nyakwigendera watwawe n'inzego zibishinzwe, ndetse abaturage muri rusange bakavuga ko ibi ngibi byatanga isomo, kuko ngo umuntu ushobora kwica undi kuriya amushinyaguriye, n'ubundi ngo nta kabuza ashobora kuba yakwica n'undi, dore ko bo bavuga ko bari bafite ubwoba mu gihe cyose bari bataramenya uwagize uruhare mu kwambura ubuzima.